Amakuru y'urupfu rw'uyu mumotari uri mu kigero cy'imyaka 25 wasanzwe muri uyu mudugudu wa Rusisiro mu kagari ka Rugarama munsi y'umuhanda mu micinyire y'urugo rwa Muzehe Kumani yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ngaho yabonwe n'abari bagiye gusari mu masaha ya mu gitondo. Ubwo twageraga twasanze abaturage ari benshi, hari abanyerondo ndetse na komanda w'umurenge wa Nyamirambo, bamwe mu babonye umurambo wa nyakwigendera utaramenyekana imyirondoro, dore uko badutangarije. Ngo yakoreraga kuri tapis rouge, nta yandi makuru ye tuzi. Bamubonye saa 11 abari bagiye gusari. Ko bigaragare ko ari moto bashakaga kuko nawe ntibagutwara moto batabanje kukugirira nabi. Ubusambo rwebya akesha bari ubugome cyangwa arinda nini y'abantu bakanga gukora ahubwo bakumva ko batundwa n'iby'abandi. Aho urupfu rwa mugenzi wacu baratubabaje cyane. Ariko ntago babikwiriye kuba umuntu yakwicirwa aha ngaha ku muhanda bingana gutya kandi batubwira ko abantu barara irondo. Usumva atari ikibazo. Bivuze ngo umutekano ubwo urageraniwe. Ubwo ntabwo bucungwa neza njye nuko nabivuga. Twari dusanzwe duparikana ku cyapa. Amazina ye ntabwo nyazi ariko dusanzwe duparikana. Bamwe mu baturage bavuga ko kano gace gakomeje kugaragaramo ikibazo cy'umutekano muke ngahani n'ibituruka ku tubari duhagaragara ndetse ngo n'insoresore zidahwema kwanywera ibiyobyabwenge birimo n'urumugi. Ntabwo navuga ngo yishwe n'iki ngiki, gusa kindi cyo navuga ni uko hano bajya baha urubyiruko kenshi na kenshi rukunda kunywa ibiyobyabwenge. Samutamariye njya ntawamvuye mu kazi ngasanga bari kurwana no mu muhanda mwe n'ibinyabiziga bigahagarara. Ntekereza yuko wenda niba atari urugomo rwa gisoresore rwabiteye ushobora kuba wenda nawe yaba yagambaniwe. Aba bantu basore banywa urumogi n'ibiki n'amayoga menshi baba bagenda bashikuza amatelefoni abamama ariko bongera umutekano kugira ngo ikibazo nk'iki ngiki gikemuke. Umwe mu bagore ukora akazi ko gucuruza mituyu gutanga amasuku ku mamotari ngahazi hanagura kanazitera siraje avuga ko uyu mumotari yamuherukaga ku munsi w'ejo kuwa kabiri ngaje guhanaguza moto ngo nubwo amazina yatarayazi. Ko ejo nka saa 9 nyine naramubonye. Ubundi mu buzima busanzwe nabonaga ari umuntu wabagatuje ari umuntu nyine wabaga witonze nta n'ibintu byo gusaragurika. Jyewe amazina ye ntabwo nari ntuye nyazi. Njyewe birambabaje cyane kuko wabonaga ari umuntu utuje kuko aho nkorera nyine mpanagurira abamotari moto nkabaterera sumonize kuri moto. Wabonaga nyine ari umuntu utuje byambabaje mbega ndumva byandenze. Byambabaje cyane. Twashatse kumenya nimba abatuye muri uru rugo rwa Muzehe Kumani bama bumvishe urusaku rw'uyu mumotari ubwo bamunigaga bamwambura iyi moto. Uyu musaza yirinda kugira icyo dutangariza. Uhangari Muzehe nawo makuru babimubwiye ari mu nzu ntiyaramenye ibyaba. Ari kumwe mu baba muri uru rupangu avuga ko bamenye amakuru mu rukerera batigeze bumva imirwano. Nje banyita Imenagite Rashid. Twabyutse tujye gusari nyine kwa abasilamu bajya gusari subuhi. Turangije tubona umuntu aryamye hanze muri ruhurura nyine twibaza uburyo byagenze duhamagara nyine abashinzwe umutekano nta kindi. Mitenguha Jacques ushinzwe umutekano mu mudugudu w'Urusisiro mu kagari ka Rugarama avuga ko nabo bamenyeshejwe amakuru mu rukerera rwo kuri uyu wa kane bagahita bihutira kumenyesha inzego z'umutekano. Uyu muntu mu masaha 11 n'iminota nka 34 nibwo numvise telefone impamagara ya mudugudu ambwira ko nawe bamuhamagaye yuko imbere y'umusigiti wa Rwarutabura bahabonye umuntu wapfuye. Nyuma abashinzwe irondo ry'umwuga hari abari babashije kuhagera kuko ari mu mbibi za z'umudugudu wundi duturanye wa Gatare tubasha kuhagera. Turahageze tubona umurambo ahantu bawugobetse kuri kaburimbo mu rugo rw'umuturanyi uhegereye. Tubibona gutyo twatabaje inzego zidukuriye, twabibwiye inzego za polisi ribu kugira ngo baze badufashe kumenya no gusobanukirwa uko ibyo bintu byagenze. Gusa bigaragara yuko aho ngaho kuri kaburimbo kuri bordire bigaragara ko baharwaniye
Kukijyanye n'umutekano mu kivugwa muri aka gace ndetse n'icuruzwa ry'ibiyobyabwenge ibi bya bitera utwatsi. Icyo kibazo cyuko hanywerebwa cyangwa sanyogwa ibiyobyabwenge cyangwa se ibindi biyobyabwenge aka gace nta nubwo binahari rwose. Kuko aha ngaha ni kuri kaburimbo nta kabari gahari nta hotel ihegereye nta yindi mpamvu runaka ya ituma binagaragara yuko ari ahantu hehishe cyangwa hageze ni imbere y'umusegiti kwanza. Ubwo twavaga uyu murambo wa rugaramye abaturage bashungereye urwego rw'ubugenzacyaha ribu rwari rwatangiye iperereza mu gihe abaturage agahinda kari kose bavuga ko bidakwiye kuba uyu murambo wagaragaye ahagana saa 11 n'igice za mu gitondo bikagera ku saa 3 z'amanywa. Uyu murambo utarakurwa ku gasi ibyo bavuga ko bidakwiye. BTN TV mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi. Ko ibi ngibi biteza umutekano gukira nk'ubu ngubu urabona ko yangiritse imodoka yangiritse ibintu by'ubukomeye. Usakoze no kwirukankana umuntu bakamanuka bari yabirukanka cyane babona ko aniruka ni kubahunga ntibanahagare ibyo buze ngo bandike plaque niba yangiza babikurikirana yenda nyuma ariko yabanje kugenda kuko ubundi yaragumaza abantu yabagundiye ahangaha. Aba ni bamwe mu baturage batuye muri uyu murenge wa Nyamirambo muri aka kagari ka Kivugiza babonye iby'iyi mpanuka bashimangira ko iyi modoka ya Benz yo bwoko bwa compressor yari ifite plaque RAD 230C yari irimo kwirukanka ngo na moto ya polisi ikaza kurenga brodire kubw'amahirwe igakubitwa n'igikuti ikagaruka mu muhanda ariko igahita isekura. N'ubusanzwe brodire iyi modoka ikangirika ku buryo bukabije ndetse n'uwo ruyirimo ngo agakomereka. Ino modoka uko ubigenze turusi yararuguru yafatiyeho cyane yari igunga mu by'ukuri gusa ira yahungaga iki yahungaga polisi tu gusa hari moto yari yayometse ya polisi igeze hariya kuriya mutango n'undi hariya nubwo yase yabaye nk'ugiye kumwitambika imbere warangije akubita nyine akubita iraborodire araza imodoka imufungira anga polisi itayirukanga yabonaga kuko yabonaga nyine imodoka ikoze amakosa bageze imbere bahita bakata barongera baragaruka gusa yakomeretse cyane. Kwirukanga n'umuntu urabona ni umuhanda muzima nta muntu urimo plaque yari kwandika plaque yangiza akagira ate akabishyira nyine ababishinzwe bakabyitaho. Ababishinzwe nibo bari burebe icyagakozwe twebwe nk'abantu nyine tukajya bandika plaque. Urabona ko yangiritse imodoka yangiritse ibintu by'ubukomeye. Usakoze no kwirukankana umuntu bakamanuka bari yabirukanka cyane babona ko aniruka ni kubahunga ntibanahagare ibyo buze ngo bandike plaque niba yangiza babikurikirana yenda nyuma ariko yabanje kugenda kuko ubundi yaragumaza abantu yabagundiye ahangaha yarimo yarabagunze ubundi yarayigunze abantu bari hariya ko yabanje kugunga hano aragaruka imodoka ikuba hano ihita ihagarara ahangaha kandi yarehereye ruguru n'ubundi abantu bayabamaze nk'iyasanga nk'abantu mu muhanda bari muri siporo urumva ko yari kwica abantu benshi cyane ari kuko ikintu cyari gukorwa bari babonye plaque ko bari bamwirukankanye bamukuye ruguru iriya ni kure bari babonye plaque bari kwandika plaque then bakayijyana bakamuzamushakisha nyuma basanga nani parite nda bakayifata cyangwa se ntibabura ukuntu bamufata kuko ibinyabiziga ibi ngibi bigira plaque ntabwo bamubura none se bamukuyemo akajya avuga uko byari bigenze ntabwo atari tayine ntabwo atwara imodoka kandi ntabwo yari yanyweye kigaragara nubwo bavuga yari afite bwinshi cyane. Bamwe mu baturage ntibemeranye na bagenzi babo kuko bavuga ko ngo uyu mushoferi iyo aba ntacyo yikeka yakagombye kuba yarahagaze akumva icyo polisi zishaka kumubaza. Uyu mushoferi nawe nyine afite ikosa kuba atahagaze ariko zituma mu muhanda ugomba guhagarara ukamenya icyo bari bukubaze barakwandikira bakwandikira nibo baba bakubabara nyine bakakubabarira ariko ibyo byose umushoferi nawe ntabwo yakoze ibintu. Kuri uyu wa kabiri ubwo twavuganaga n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda CCP Rere Irene avuga ko uyu mushoferi atigeze yirukankanwa na polisi ngo ahubwo ari nk'aba bashoferi bagira icyo bikanga bitewe n'uko hari amakosa bikeka ubundi ngo bagakora impanuka nk'izi. Abantu bazajya babona ibinyabiziga gikurikiwe n'icya polisi bamubwiye ko arimo mwirukankana koko abo bantu bemeza bate ko polisi yirukanka na bomba ahubwo ikibazo gihari ni aba
gutwara ibinyabiziga bafite ibyo bikeka. Abinyujije mu butumwa bugufi anagaragaza ko uyu mushoferi wari utwaye iyi benzi nta ruhushya rwo gutwara ibinyabiziga yari afite, ari nacyo bakeka ko cyatumye yikanga polisi agafumya. Umuvugizi wa polisi yashimangiye ko uyu mushoferi yahise ajyanwa kwa muganga kugira ngo yitabweho n'abaganga, naho iyi modoka ikaba ifungiye kuri polisi ahafungirwa ibinyabiziga Kacyiru. Aha yaboneyeho gusaba abatwara ibinyabiziga kubahiriza amategeko y'umuhanda no guhagarara mu gihe bahagaritswe n'inzego zibifitiye ububasha, kandi bakirinda gutwara banyweye ibisindisha cyo gifatwa nk'intandaro ikomeye yateje iyi mpanuka. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi.